Ingurube ni zimwe mu nyamaswa z'inyamabere nyinshi kuri iyi si dutuyeho. Byibuze kuri iyi si dutuyeho habarirwa miliyoni 677.6 by'umubare w'ingurube. Ubushinwa akaba ari cyo gihugu kibarizwamo ingurube nyinshi, kuko imibare igaragaza ko bwihariye icya kabiri kirenga cy'umubare rusange w'ingurube zose ziri kuri iyi si dutuyeho. Akenshi ingurube zororwa mu bikorwa bigamije ubucuruzi, ku mpamvu zo kubona amafaranga cyangwa ku mpamvu z'amafunguro, nubwo atari buri wese uzirya bitewe n'impamvu zitandukanye harimo n'impamvu z'imyemerere. Iyi ni ingando online mukurikiye. Uyu munsi tugiye kurebera hamwe ubusobanuro bw'inzozi zifitanye isano no kurota ingurube mu buryo butandukanye. Mbahaye ikaze mwebwe mudukurikiye mwaramaze gukora subscribe, namwe mutarayikora ariko mukaba mukunda ibiganiro twagezaho. Uretse kudusanga hano kuri YouTube, mwanadukurikira kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online, cyangwa mukadukurikira kuri Instagram yacu. Ikaze muri iki kiganiro. Ingando Online, hamwe natwe hari ikintu gishya cyo kwiga. Kubera ko dukunze guhura n'ibitungo cyane cyangwa tukaryumva mu buryo butandukanye, bishobora gutuma turirota. Ariko muri rusange kurota ingurube ni ikimenyetso cy'ubugugu, kwikunda, kugira umururumba w'ibintu, umurengwe, impinduka nziza cyangwa impinduka mbi, kutiyitaho n'ibindi bintu bitandukanye bitewe n'uko wazirose, icyo iyo ngurube warose yakoraga cyangwa uko iyo ngurube yasaga. Niyo mpamvu uyu munsi twabahitiyemo ubusobanuro 10 bw'ibanze ku nzozi zifitanye isano no kurota ingurube abantu benshi bakunda guhuriraho. Gusa kuba twabahitiyemo ubusobanuro 10 si uko ari bwo buhari gusa, ahubwo n'uko ari bwo muri rusange abantu bakunda kurota. Uramutse wumvise ibyo tugiye kuvuga nta cyawe kirimo, watwandikira uko wabirose wifashishije uburyo twavuze haraguru, hanyuma tukagusubiza. Reka duhere kuri ubu buryo. Icya mbere, kurota ingurube zisa nabi. Kurota ingurube zisa nabi cyangwa ingurube isa nabi ni ikimenyetso kibi kigaragaza ko utishimira uko abantu mubana bagufata. Ububona ko hari ibyo bakwima bakabiguhaye kuko babifitiye ubushobozi, cyangwa hakaba hari uburenganzira bakubuza kandi wowe ubushaka. Uba ubona ko utitabwaho ku buryo buhagije, ukeneye ko wakwitabwaho ku buryo bw'umwihariko. Kimwe n'uko ushobora kurota ingurube yanduye ari ikimenyetso kigaragaza ko umuntu mukundana akubabaza ariko ugatinya kubimubwira cyangwa kubimwereka. Icya kabiri, kurota ingurube ibyibushye cyangwa ingurube ihorose. Kurota ingurube imeze neza kandi ibyibushye ni inzozi nziza cyane buri umwe muri twe yakwifuza kurota ukurikije ubusobanuro bw'izi nzozi. Kurota ingurube ifite ubuzima bwiza bisobanura impinduka nziza cyane ziba zizaturuka ahantu utakekaga, kandi izo mpinduka zigatuma habaho gutera imbere mu buryo budasanzwe. Dufashe nk'urugero, hari igihe nko mu rugo hashobora kuba harimo amakimbirane hagati y'ababyeyi ubwabo cyangwa hagati y'ababyeyi n'abana, hanyuma uko kudahuza bigatuma urugo rudatera imbere rukagenda rusubira inyuma. Mu gihe bimeze gutya, umwe mu bagize uyu muryango ashobora kurota abona ingurube ibyibushye nk'ikimenyetso kigaragaza ko hari impinduka zigiye kuba, zigatuma bya bibazo bikurwaho, hanyuma umuryango ugatera imbere. Ni mu gihe kurota ingurube ihorose byo kandi imeze nabi, bisobanura ko hari akabazo gatoya kadakanganya uzahura nako mu minsi iri imbere, gusa uzahita bikemurira mu buryo bworoshye. Icya gatatu, kurota ingurube iri mu nzu ubamo. Kurota inzozi nk'izi zo aba ari ikimenyetso cyiza kigaragaza ko niba urwaye ugiye gukira vuba byihuse, naho niba utarwaye ukaba ugiye kugira ubuzima bwiza mu minsi iri imbere. Mu magambo make, kurota ingurube iri mu nzu ubamo iyo utarwaye bisobanuye ko ari ikimenyetso cy'ubuzima bwiza, mu gihe iyo urwaye aba ari ikimenyetso kigaragaza ko uburwayi urwaye ugiye kubukira vuba. Icya kane, kurota uri kugaburira ingurube.
Kurota uri kugaburira ingurube ni ikimenyetso kiba kikubwira ko uba ugomba kwizigamira amafaranga no kuyacunga neza ntuyasesagure, kuko mu minsi iri imbere uba uzahura n'ibibazo bigusaba kubikemuza amafaranga. Uba ugomba guhagarika ibintu byose bigutwara amafaranga mu gihe ibyo bintu bitihutirwa cyangwa ngo abe ari ibintu by'ibanze. Hari n'igihe byagusaba ko usubika zimwe muri gahunda zizagutwara amafaranga menshi ariko zitihutirwa, ukazazikora mu kindi gihe. Iyo rero urose uri kugaburira ingurube ariko ikaba iri kurira mu biganza byawe, ibi byo babisobanura ko uzagira ibintu bimwe na bimwe ugeraho ubyikoreye wowe ubwawe nta wundi muntu ugufashije. Icya gatanu, kurota wumva amajwi y'ingurube zirimo kurya. Kurota wumva amajwi y'ingurube irimo kurya ni zimwe mu nzozi mbi umuntu yarota. Kurota wumva aya majwi ni ikimenyetso kibi kigaragaza ko hari inkuru mbi ugiye kuzakira ikagushengura umutima. Iyo nkuru ishobora kuba ari kureba wowe ku giti cyawe, cyangwa ikaba inkuru mbi iza ku nshuti yawe cyangwa undi muntu bifitanye isano rya bugufi mudaherukana. Iyi ni ingando online mukomeje gukurikira. Icya gatandatu, kurota ingurube iri kumwe n'ibyana byayo. Mu gihe urose ubona ingurube iri kumwe n'ibyana byayo, yaba iri mu gasozi cyangwa mu kiraro cyayo, inzozi nk'izi aba ari ikimenyetso cyiza. Akenshi izi nzozi aba ari ikimenyetso kigaragaza ko mu gihe cya vuba uzabona ibintu byiza bigutunguye nk'impano, amafaranga, gutsinda ibizamini cyangwa gucamo ku bintu wari umaze iminsi utegereje ariko byaranze. Ku rundi ruhande, kurota inzozi nk'izi bishobora no kuba ikimenyetso kigaragaza ko niba ufite business yawe iba igiye gutera imbere mu gihe waba uyifite. Icya karindwi, kurota wicaye ku mugongo w'ingurube. Mu gihe wari uryamye ukaza kurota wicaye ku ngurube uyitwaye nk'utwara ifarashi cyangwa indogobe, mu by'ukuri inzozi nk'izi ntabwo ari nziza na gato. Inzozi nk'izi aba ari ikimenyetso kigaragaza ko mu minsi iri imbere uzahura n'igihombo mu bintu bitandukanye, ku buryo icyo gihombo kizatuma uhinduka icuro ry'umugani, abantu bakaguha urw'amenyo. Gusa iki gihombo gishobora kuba ari igihombo gifitanye isano n'amafaranga, cyangwa kikaba igihombo cy'ibindi bintu byo mu buzima busanzwe bizakubaho bigatuma abantu baguseka bakakuvaho bigasa nabi usigaye wenyine. Icya munani, kurota wica ingurube. Kurota wica ingurube ubishaka ni ikimenyetso kibi. Kwica ingurube ubifitiye ubushake kubera ko wenda washakaga kuyirya cyangwa ku zindi mpamvu, bivuga ko ugiye guhura n'igihombo no kwangirikwa kw'ibikorwa byawe bitandukanye biturutse ku biza kamere cyangwa ku bagizi ba nabi nk'abajura. Mu gihe iyo warose wica ingurube utabishaka, aba ari ikimenyetso kigaragaza ko mu minsi iri imbere uzagera ku nzozi wari umaze iminsi ushaka kugeraho cyangwa kubona ibyo wari umaze iminsi utegereje. Icya cyenda, kurota ubona umutwe w'ingurube ku meza. Mu gihe uryamye ukarota ubona imbere yawe hari ha meza ariho umutwe w'ingurube uri kuvirirana amaraso, izi nzozi aba ari ikimenyetso kigaragaza ko hari ibintu wirengagije gukemura cyangwa wibagiye gukora, ukaba warabisubitse kandi byakabaye byararangiye. Inzozi nk'izi ziba zikwibutsa ko hari umuhigo wahize ukeneye guhigura cyangwa kuwurangiza. Icya cumi, kurota uragira ingurube. Kuragira ingurube mu nzozi bisobanuye guca bugufi no kutiyemera. Mu gihe rero urose uragiye ingurube, aba ari ikimenyetso kigaragaza ko wigirira icyizere kandi muri wowe ugira ishyaka ryo gukora no kurangiza icyo wiyemeje utarebeye ku bandi n'icyo bazavuga baguca intege. Aba ari ikimenyetso kigaragaza kuri wa muntu ukora ikintu cyiza cyose utitaye ku ngaruka izo ari zo zose ushobora guhurira nazo mu nzira y'ibyo wiyemeje gukora. Iyi ni ingando online mwari muteze amatwi. Ndabashimiye kuba mwafashe umwanya wanyu mukadukurikira. Niba hari icyo wungukiye mu busobanuro bw'izi nzozi, ntubure kubigaragaza ukanda like kandi ntugende udakoze subscribe.
nuyikora ukanemeza kunzogera uzajya ubona ubutumwa bugufi bukumenyesha ko hari ikindi kiganiro gishya turangije kugutegurira. Niba hari igitekerezo, ikibazo cyangwa inyunganizi mushaka kutugezaho, mwabitugezaho mubinyujije mu mwanya wagenewe comment cyangwa mukabinyuza kuri page yacu ya Facebook yitwa Ingando Online. Tuzabisoma kandi tubasubize. Mugire ibihe byiza.